Chris wahuye nabyo kenshi hari gihe ugira umugisha ariko uyu mugisha ukagira ibiwurwanya Imana iravuze ngo noneho uyu mugisha iguhaye hari uburinzi bukomeye buri kuri uyu mugisha haleluya ubu burinzi bukomeye ngo nibwo buzatuma umenya ko ari Uwiteka Imana uguhamagara mu izina ryawe kuro we haleluya umura we warubabero umwuka w'Imana abakunda kunduta kuko ngo ni ubasha kumenya ibitaringaniye imbere yanyu hele binista yigide fodraine tayo yasir uzi ko Uwiteka aje kuringaniza akaringaniza nibehi wihita ihafukuririba ngo amasoko aradudubiza samuso naranywa arahembuka shira inyota ngo uwo musozi wirehe abantu benshi bagwagaho ngo ituhimbwe irindi sina witwa Eni Hakore ngo nabugingwa n'ubu uwo musozi Eni Hakore uratsahari hari umusozi w'umuruho waruriho hari umusozi w'umubabaro wari wicayeho ndavugana nawe ngo yeri ravuze ngo uwo musozi Imana iwuhimbye Eni Hakore kubuzima bwawe kubuzima bw'urubyaro rwawe waruri ku musozi abana bakunaniriyeho waruri ku musozi abantu babwira nibumve ariko yeri ravuze ngo kuro we wowe yimikishije amavuta yakwimitse utarabimenya erega nubwo wibona ngo wimitswe oya wimitswe kera ibyo kwari gusoza ikimana yavuze kuri wowe aya mavuta urimo sayo wihangishijeho ahubwo nayo Imana yakwimikishije utaravuka haleluya Imana idufashe cyane iravuze ngo nzacenyuruza abami kugira ngo ngucenyeze Imana igiye gucenyuruza abantu bacenyeye ibyawe suko ari abantu bacenyera ibyawe bakakwirukana ibi n'ibihindizo bikuri imbere ariko yeri kuntumyeho ngo niyije gucagagura ibyo bihindizo ibi bihindizo ngo nanone kandi bibasha gutuma ugira icyangiro mu muryango utazi icyo wakora nta n'icyo wabagize kibi ariko kuko Imana ibyitegereje hele bini fosai gode fodra Imana ibyitegereje tegereje iravuga ngo kuro we uwo nimikishije amavuta mama warimitswe nubwo ubona ubabaye warimitswe nubwo ubona hari ibintu byanze ariko amavuta y'Imana yagusutsweho ariko nubwo ubona mu rugo bitemera warimitswe urwo rugo n'Imana yaruguhaye ariko nubwo bitari biri gukunda ivuganye nawe ngo ishe gucagagura ibyo biganye nawe erega hari byinshi wagiye ubamo ukavuga tubiteka niwe wabimpaye ubona biranze uravuga ngo hari Uwiteka siwe ariko irantumye ngo nkubwire n'Uwiteka wabiguhaye ariko hari imisozi yari iri imbere yawe nk'iyari iri imbere ya Serubabeli nk'iyari iri imbere ya Serubabeli nk'iyari iri imbere ya Kuro iyo misozi Uwiteka aje kuyiringaniza haleluya amena aje kuyiringaniza abantu bacenyeye ibyawe suko ari abantu bacenyera ibyawe bakabicenyera umwaka wa mbere ugashira uwa kabiri bari mu masezerano yawe ariko Uwiteka yabahagurutsa kubera ko aje kuringaniza hatari haringaniye ngo aje kukwicaza aho wagombaga kwicara aje kugutereka aho wagombaga kuburi amahirwe yawe aje kuyagushikiriza yewe kuro we ahari izina rya kuru hashira izina ryawe mama witinya kwashira izina ryawe kuro ni musaza wawe kuro ni umuvandimwe wawe iyerije gukora iby'imbaraga hamina haleluya Imana idufasha cyane witinya umusozi wo gupfiraho Imana igihuhindura umusozi w'igisubizo witinya umusozi ibwira imisozi yari imbere ya Zerubabeli irayibwira ngo wa musozi we wiyititi imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli hari imisozi iri imbere yawe hari ibihindizo by'ibyuma biri imbere yawe hari inzugi z'imiringa zikuri imbere zikubuza gutambuka wa mubyeyi we izi inzugi z'imiringa zafashe akazi kawe biranga ngo kugira ngo ngukingurire inzugi riramubwira ngo kandi ngo nzaguha ubutunzi buhishe buri ahantu h'umwijima Imana idufasha cyane iyi Imana iguhaye ubutunzi buhishe ababisha ntibabumenya iyi Imana iguhaye ubutunzi buhishe abanzi bawe ntibabimenya ngo kandi ngo ubu butunzi nzabuguha ngo buri ahantu buhishe ngo mu mwijima ngo kugira ngo umenye ko ari nje Uwiteka Sribi Studio ni igisubizo cyawe bahanzi baririmbyi namwe makorali mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio ni mugane Sribi Studio
tubakorere neza audio na video. Wifuza gukora live recording cyangwa se live tugane tubigufashemo. Ufite ubukwe ukabukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza, ntugire impungenge. Gana 3B Studio. Ibiciro byacu ntabwo bikanganya. Dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda. Akarusho kandi kubaririmbyi ushaka gukora indirimbo eshatu wongezwe ya kane ku buntu. Ukeneye ibindi bisobanuro, hamagara 0788 9781 4. 3B Studio ni igisubizo cyawe. Imana impamyeho mu ijambo ryayo. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yesaya 45, twumve icyo Uwiteka abantumyeho. Mikrofone ngwino utubwirize. Buriya Uwiteka aba yamaze kuringaniza ahataringaniye ku buzima bwawe. Erega ntabwo Imana yaguha umwanya utarabanje guhura n'ibihindizo by'ibyuma. Ntabwo Imana yaguha umwanya utarabanje guhura n'ibirwanya uwo mugisha. Imana idufashe cyane. Haratsaribye. Kandi bakunzi isano ya Vera TV, turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Nk'uko mubibona imbere yacu kuri kamera, tubafite umukozi w'Imana. Si ubwa mbere tumubonye, ni inshuro zitari nkeya. Uyu munsi wa none twongeye kumutumira kandi yatwitabye. Uraho neza mukozi w'Imana? Uraho neza. Yesu nashe. Yesu nahimbaze. Makuru y'iminsi. Makuru y'iminsi. Turakwakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Kugira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro, banza usenge Imana. Yego. Mwami Imana yacu, Imana nziza, turagushimye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusengeye uyu mwanya kugira ngo imbaraga zawe zururuke zibane natwe. Duheje imyuka mibi mu izina rya Yesu. Duhamagaye Imana ngo izibane n'ubwoko bwayo, abateze amatwi iki kiganiro ndetse n'abazagitega amatwi, uwaba arwaye cyangwa atameze neza mu buryo bumwe ndetse n'ubundi, imbaraga y'Imana imuha umunezero. Urakoze ngaho bana natwe, utangirane natwe iki kiganiro. Mwuka wera bari utuyobora mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Karibu rero utugezeho message Imana yaguhaye. Urakoze cyane. Imana ibahe umugisha mwebwe mukunda Imana Irahari TV ndetse n'isano ya Bera TV, muhabwe umugisha n'Imana. Imana nanone kandi ibantumyeho mu ijambo ryayo. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yesaya 45, twumve icyo Uwiteka abantumyeho. Haravuga ngo ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo ngukingurire inzugi kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize. Nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma, nzabicamo kabiri. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibakirire neza. Amen. Imana idufasha cyane. Imana ibwira Kuro, iramubwira ngo uwo nimikishije amavuta nubwo utigeze kumenya, ngo nzavunagura ibihindizo by'ibyuma, ngo inzugi z'imiringa nzazicamo kabiri. Uzi ibihindizo biri imbere yawe. Alleluia. Uzi inzugi z'imiringa ziri imbere yawe. Imana yigeze yabwira imisozi, ibwira imisozi yari iri imbere ya Zerubabeli, irayibwira ngo wa musozi we wiyititi imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli, hari imisozi iri imbere yawe, hari ibihindizo by'ibyuma biri imbere yawe, hari inzugi z'imiringa zikuri imbere zikubuza gutambuka wa mubyeyi we. Izi nzugi z'imiringa zafashe akazi kawe biranga. Inzugi z'imiringa zatumye imikorere yawe ipfa, ariko ijwi ry'Imana ngo ribwira Kuro ngo nzaringaniza hataringaniye, ngo kugira ngo ngukingurire inzugi, riramubwira ngo kandi ngo nzaguha ubutunzi buhishe buri ahantu h'umwijima. Imana idufasha cyane. Iyi Imana
imana iguhaye ubutunzi buhishe ababisha ntibabumenya iyi imana iguhaye ubutunzi buhishe abanzi bawe ntibabimenya ngo kandi ngo ubu butunzi nzabuguha ngo buri ahantu buhishe ngo mu mwijima ngo kugira ngo umenye ko ari nje witeka imana iguha uwo mugisha cyangwa yavuganye nawe wa mubyeyi we uyu mugisha imana yagusezeranije aya mahirwe imana yagusezeranyije mu rubyaro ibi byishimo imana yakubwiye by'urugo hari ibihindizo by'ibyuma zari zarabizitiye hari inzugi z'imiringa haleluya zari zarazitiye uyu mugisha wawe ariko imana ivuganye nawe aya masaha nk'uko nababwiye ngo ndabizi njyewe ndabihamya imana ikunda umuntu yubaha iradukunda kandi nawe idukurikiye wowe udukurikira gukunda urukundo rukomeye nabwo imana yaguta nta nubwo yakureka niyo mpamvu ije kuringaniza haleluya ije kuringaniza ibi bintu byari bimeze nk'ibihindizo by'ibyuma ibi bintu byari bimeze nk'inzugi z'imiringa izi nzugi z'imiringa zituma utwita amezi agashira ari 11 kandi ubundi kubyara ari amezi 9 izi nzugi z'imiringa zituma uyu munsi ukora akazi ejo bakakwirukana ibi ni ibihindizo bikuri imbere ariko iyeri kuntumyeho ngo niyije gucagagura ibyo bihindizo ibi bihindizo ngo nanone kandi bibasha gutuma ugira icyangiro mu muryango utazi icyo wakora nta n'icyo wabagize kibi ariko kuko imana ibyitegereje helebini fosayi gode fodra imana ibyitegereje iravuga ngo kurowe uwo nimikishije amavuta mama wari imitswe nubwo ubona ubabaye wari imitswe nubwo ubona hari ibintu byanze ariko amavuta y'imana yagusutsweho ariko nubwo ubona mu rugo bitemera wari imitswe urwo rugo n'imana yaruguhaye ariko nubwo bitari biri gukunda ivuganye nawe ngo ije gucagagura ibyo bihindizo by'imiringa izo nzugi z'ibyuma ije kuzicamo kabiri kugira ngo igutsingurire ahari hatsinze iravuze ngo izakenyuruza abami kugira ngo igukenyeze haleluya izakenyuruza abafite ibyawe izakenyuruza abari mu mugisha wawe izakenyuruza abananije amahirwe yawe hede binestaye gide fodra kugira ngo ibashe kukwinjiza mu mugisha wawe hari ibintu witekaje gukenyuruza hari ibintu uwiteka aje gucagagura hari imisozi uwiteka aje kuringaniza imana idufashe cyane ubwo uwiteka aje kuringaniza iyi misozi ni ukugira ngo agukingurire izi nzugi ubwo uwiteka aje kuringaniza iyi misozi ni ukugira ngo aguhe ibyo yavuganye nawe erega hari byinshi wagiye ubamo ukavuga ati uwiteka niwe wabimpaye ejo ubona biranze uravuga ngo ahari uwiteka si we ariko irantumye ngo nkubwire ni uwiteka wabiguhaye ariko hari imisozi yari iri imbere yawe nk'iyari iri imbere ya Zerubabeli nk'iyari iri imbere ya Zerubabeli nk'iyari iri imbere ya Kuro iyo misozi Uwiteka aje kuyiringaniza haleluya amen aje kuyiringaniza kugira ngo agutsingurire aje kuyiringaniza kugira ngo aguhembure aho warunaniriwe aho wabonaga kugiye kugwa Imana ihahinduye igisubizo cy'ubuzima bwawe yigeze ibibwira umugabo witwa Samusoni iramubwira ati nubwo ubona ubabaye ngo Samusoni ageze ku musozi ngo mubi cyane witwa Irehi iyo usomye mu bacamanza 14 umurongo waho wa 4 harabikubwira ngo ngo icyo gihe ngo Samusoni afite umubabaro ukomeye ngo atakambira Uwiteka aramubwira ngo Uwiteka we urabyemera ngo mu maboko y'abataratsebwe ngo Uwiteka yitegereje Samusoni yibuka ijambo yavuze ku buzima bwe haleluya hari iby'Imana ije kwibuka papa hari iby'Imana ije kwibuka aho nkurikiye hari ibyo Imana ije kwibuka ku buzima bwawe ngo ako kanya ngo yari afite inyota ngo aguye umwuma ngo agitakambire Uwiteka ngo araramye areba hejuru ngo abwire Uwiteka ngo ubu koko urabyemeye ngo mu maboko y'abataratsebwe iyeri ivuye mu ijuru ngo ihita ifukurira iba umusozi wo gupfiraho witwa Irehi ngo ihita ihafukurira iba ngo amasoko aradudubiza Samusoni aranywa arahembuka ashira inyota ngo uwo musozi w'Irehi abantu benshi bagwagaho ngo uhita uhimbwa irindi sina witwa Eni Hakore ngo nabugingo n'ubu uwo musozi Eni Hakore uracahari hari umusozi w'umuruho wari uriho hari umusozi w'umubabaro wari wicayeho ndavugana nawe ngo iyeri iravuze ngo uwo musozi Imana iwuhimbye Eni Hakore ku buzima bwawe ku buzima bw'urubyaro rwawe wari uri ku musozi abana bakunaniriyeho wari uri ku musozi abantu babwira ntibumve ariko iyeri iravuze ngo kurowe wowe yimikishije amavuta
yakwimitse utarabimenya erega nubwo wibona nk'uwimitswe oya wimitswe sera ibyo kwari gusoza icyo Imana yavuze kuri wowe aya mavuta urimo sayo wihangishijeho ahubwo nayo Imana yakwimikishije utaravuka haleluya Imana idufashe cyane iravuze ngo nzacenyuruza abantu kugira ngo ngucenyeze Imana igiye gucenyuruza abantu bacenyeye ibyawe uko ari abantu bacenyera ibyawe bakabicenyera umwaka wa mbere ugashira uwa kabiri bari mu masezerano yawe ariko Uwiteka yabahagurutsa kubera ko aje kuringaniza hatari haringaniye ngo aje kukwicaza aho wagombaga kwicara aje kugutereka aho wagombaga kuburi amahirwe yawe aje kuyagushikiriza yewe kuro we ahari izina rya kuru hashira izina ryawe mama tinya kwashira izina ryawe kuro ni musaza wawe kuro ni umuvandimwe wawe iyerije gukora iby'imbaraga amina haleluya Imana idufasha cyane witinya umusozi wo gupfiraho Imana igi uhindura umusozi w'igisubizo witinya umusozi w'amaganya Uwiteka uhindura umusozi w'ibyishimo ntabwo Imana yakuretse ahubwo Uwiteka agambiriye kuza kukugirira neza Imana igufasha cyane munyemerera cyane dusubikira hangaha ukuboko kw'Imana kugomeze gukora byinshi kuruta ibyo wowe wabasha gukora ngo kandi ukubako kw'Imana iyo kurimo gukora imirimo ikomeye iyo kurimo guhindurira abantu amateka ngo abantu bose barabimenya uziko babimenya abantu babanye na kuro ngo wababaye ababanye na kuro nta byishimagira umunsi umwe ngo bamwitegereje Uwiteka aramaze kuringaniza hatari haringaniye ngo batangira kwibaza ngo mbese niwe abandi ati niwe abandi atasa nawe mbese ni mubyi Yesu amaze guhumura impumyi ngo abantu benshi batangira kwibaza ngo mbese uriya ni Bartolomayo wa wundi tuzi wavukanye ubuhumyi hari ikibembe wavukanye Uwiteka abasha gukura ku buzima bwawe abantu bagahindura imvugo Amena hari igihe ugira ikibembe muri karitsiye bakabimenya ugira ikibembe aho utuye bakabiririmba bakabivuga watambuka bakavuga ngo ni wa wundi byanze bakavuga ati ni wa wundi bitajya byemera ariko iyo yarivuganye nawe ngo nuko yari itararinganiza hari ahataringaniye ngo yari itaratsingura inzugi zari zifunze ku buzima bwawe haleluya ngo yari itarahindura amateka kuri wowe ngo yari itaremeza ko ariyo yavuganye nawe ariko iravuze ngo izaguha ubutunzi Imana dufashe cyane ngo ubu butunzi noneho ngo buri ahantu hahishe ese wakibaza kutsi Imana iduha ubutunzi buri mu mwijima uyu mwijima si uwubwira kabiri cyangwa uyu mwijima si uw'abadayimoni ngo ni umwijima ni protection y'umutekano w'amasezerano yawe Imana ije gushyira ku buzima bwawe Imana ishimwe ubwije kurinda uyu mutekano w'ibyo yavuganye nawe ubwije kurinda uyu mutekano w'umugisha wawe warabibonye urabizi wahuye nabyo kenshi hari igihe ugira umugisha ariko uyu mugisha ukagira ibiwurwanya Imana iravuze ngo noneho uyu mugisha iguhaye hari uburinzi bukomeye buri kuri uyu mugisha haleluya ubu burinzi bukomeye ngo nibwo buzatuma umenya ko ari Uwiteka Imana uguhamagara mu izina ryawe kuro we haleluya Uwiteka yaguhamagaye mu izina ryawe n'abo muturanye barabimenya iyo guhamagaye mu izina rya itorero rirabimenya ukajya ujya ku gatuti paruwasi yateranye haleluya bakavuga ati turarebye hose mu bavuga butumwa tubonye ari wowe ukwiriye mikrofone ngwino utubwirize buriya Uwiteka aba yamaze kuringaniza ahataringaniye ku buzima bwawe erega ntabwo Imana yaguha umwanya utarabanje guhura n'ibihindizo by'ibyuma ntabwo Imana yaguha umwanya utarabanje guhura n'ibirwanya uwo mugisha Imana idufashe haratsari ibyiringiro Uwiteka abasha kuringaniza ahataringaniye haleluya haratsara andi mahirwe we haratsara amahirwe atuma imisozi ihinduka amataba haratsara amahirwe atuma imisozi Imana irangiza ikayihindura ikibaye ugatambuka witegemza mama nukuri igihe umazurira kirahagije kuro we ni igihe cyo guhaguruka ugahamya Imana ubonye ni igihe cyo guhaguruka ugashima Imana ikoze imirimo ikomeye ku buzima bwawe kuko
wabikoze kugira ngo umenye ko ari Uwiteka waguhamagaye mu izina ryawe. Yaraguhamagaye mu izina ryawe ufite niyo yaguhamagaye, ntabwo ari umuntu waguhamagaye. Niyo mpamvu ije gukenyuruza abami kugira ngo igukenyeze. Imana igufashe cyane. Ndabakunda cyane rero. Umwuka w'Imana abakunda kunduta, kuko ngo niwe ubasha kumenya ibitaringaniye imbere yanyu. Uzi ko Uwiteka aje kuringaniza akaringaniza. Imana idufashe cyane. We rero wari ufite ikibazo wibaza ngo mbese umusozi uriho ni uwo gupfiraho. Imana ikuntu umyo ngo ntabwo ari umusozi wo gupfiraho. Umusozi Samusoni yari bugweho ngo Imana irawuhindura, iwuhindura umusozi w'ibyishimo uhimbwa Eni Hakore ngo kandi hari irehi. Na bugingo n'ubu rero hitwa Eni Hakore. Humura amaboko y'Imana ari mu ruhande rwawe kandi aje kuringaniza ibitaringaniye ku buzima bwawe. Humura we warubabaye ni wongere watsira ibyishimo, kuko umunezero Imana itanga ni ubasha kuringaniza ibyo byose byari bimeze nk'imisozi imbere yawe. Imana idufasha cyane. Ndabakunda, reka dusenge Imana, kandi ndizera ko ukuboko kw'Imana kugiye kukuringaniriza ahataringaniye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuganye namwe. Imana idufasha cyane. Mana mu izina rya Yesu rifite imbaraga, turagushimiye kubera ko ari wowe uhamagara kuro mu izina rye, niwo uhamagara ubwoko bwawe, yaba badukurikiye ndetse n'abazadukurikira, ukabahamagara mu mazina yabo kugira ngo uringanize ahataringaniye, kugira ngo ukenyuruze abami, kugira ngo nabo ubakenyeze. Nyemerera umuntu wese wumva iki kiganiro ahabwe umugisha n'Imana, uzacyumva nawe azahabwa umugisha n'Imana, kandi unyemerera umuntu wese ikibaya cyose yari yicayemo, imisozi yose yari muri imbere, ibihindizo by'ibyuma byose byari biri imbere y'ubwoko bwawe, ubicemo kabiri nk'uko ubitubwiye mu ijambo ryawe, kugira ngo ahataringaniye uharinganize, bimenyekane ko ari wowe Uwiteka Imana uhamagara buri wese mu izina rye. Icyubahiro ni kibi cyawe. Umugisha rero umuntu wese ukunda ijambo ryawe kandi akaryizera ahabwe umugisha n'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Imani bahu umugisha. Shalom. Nimero yawe ya telefone? Nimero yanjye ni 0781 9221 425. Yesu nabahu umugisha. Amen. Amen.